hagati y'urupfu n'umupfumu bahora n'imiryango yabo gake bahora biteguye kwitangira ibihugu byabo byabatumye babaneko banyanyagiye hirya no hino ku isi aho bakurikirana bagaranira inyungu zabo bakomoka batitaye ku isaha n'isaha byabashyira mu kaga. Uyu munsi rero muri sobanukirwa turi bugusobanurire ku mikorere y'ubutasi, inkomoko yabwo ndetse n'imwe mu miryango kabare mu gutata kuri isi nzima. Ntucikwe, witwaje ko hari waba warabyumviseho. Gusa iryo jwi wumva ni irya Jado Dukuze. Tuguhaye ikaze mu kiganiro Inkoranyate Zulus ivuga ko ubutasi ari igikorwa gikoresha abamaneko mu kubona amakuru ahandi ajyanye n'ibya politiki ndetse n'amabanga ya gisirikare. Ibikorwa by'ubutasi si iby'ejo aha. Inyandiko za kera zigaragaza ko ingabo z'Abahinde ndetse n'iz'Abashinwa zakoresheje ibikorwa by'ubutasi ngo zigarurire ibice binini by'aho zabaga. Mu gitabo cye yise Chanakai Neti, umwanditsi w'umwarimu ndetse akaba n'umujyanama w'umwami Chanakai wabayeho mu mwaka wa 1350 mbere y'ivuka rya Yesu, yanditse ko umwe mu banyeshuri be Chandragupta Mori yifashishaga abatasi benshi ndetse bikagera n'icwa ry'isinzi ry'abantu biza no kumufasha kubaka ubwami bukomeye bw'Ubuhinde. Aha hari umwaka wa 1922 mbere y'igihe turimo. Abakandi Bibiliya Yera na Ntagatifu ivuga ko Abanyayisiraheli bifashishaga abatasi mu bikorwa byabo bya gisirikare. Aha bibukwa cyane ari abanditse mu gitabo cya Yosuwa baje guhishwa n'inda ya Rahabu yiberaga i Yeriko. Iyo muri Aziya kandi, nk'uko igitabo The Mongols cyanditswe na Morgan kibigaragaza ku rupapuro rwa gatanu, ngo abaturage b'Abamongoliya bifashishije ubutasi kugira ngo bigarurire igice kinini cyane n'Uburayi. Chip.
bakoresha garadari z'abarusiya, nyamara makuru yose akayageza ku banyamerika biciye muri iki kigo cyabo cy'ubutasi cya CIA. Reka twibutse gukurikirana ikiganiro Sobanukirwa, aho uyu munsi tugaruka ku bijyanye n'ubutasi ku isi ndetse na za maneko tutewe n'ibigo bikomeye muri uyu mwuga. Kuko twatangiye tubivuga ko gutata cyangwa kuneka biba bifite ingaruka kubikora mu gihe yabavumbuwe, akenshi akorerwa iyicarubozo kugeza atanze amakuru y'abamutumye ndetse bikanarangira benshi bishwe. Ariko hari ababirenganiramo. Ubwo muri Ukraine hari intambara igamije kurwanya uwari perezida w'iki gihugu Viktor Yanukovych, wari ushyigikiwe n'Uburusiya, umwe mu nyeshyamba zo mu mutwe wa Euromaidan. Dmytro Buratov warwanyaga ubwo butegetsi bwariho yaje gushima umutwe n'abantu atazi mu ntangiriro z'umwaka 2014. Aba yashinje ko hari abarusiya bafatanyije n'ingabo za leta bamushinjaga kuba maneko Amerika, ubwo yari kurwaga nyuma y'icyumweru isura ye yari yarangiritse, yarazanye amapfundo nk'ikiziriko ndetse bimwe mu bice byo bibe byarakuweho. Yaje gutanga ubuhamya bwa gihonomo yabarizwagamo azira kwitwa umutasi w'Abanyamerika. Les jambes et mes mains étaient attachées et j'étais allongé sur le sol. Ils ont mis un sac sur ma tête et ont commencé à frapper mon visage avec des bâtons. C'était incroyablement douloureux. Amaguru yanjye n'amaboko bari babifatanyije bari baryamishije ku butaka, bangiraho umufuka ku mutwe ni bwo gutangira kumpondagura inkoni mu maso. Byari bibabaje ku buryo ntabisobanura. No kurira byarambabazaga kuko inkoni yankubitaga kuri buri gice cyose cy'umubiri. Mbega muri rusange byari ntabwo nabona uko mbivuga mu magambo, kandi uko niko byakomeje kugeza igihe ntazi nanjye. Gusa nibyo bintu binabonye mu buzima bwanjye. Ntabwo ari abantu gusa ngo bakoreshwe ubutasi, kuko rimwe na rimwe n'ibikoko byagiye byifashishwa muri aka kazi katoroshye. Mu myaka yabanjirije intambara ya mbere y'isi, intumwa zagiye zifashishwa cyane mu gufotora ahantu hatandukanye, aho zamikoga amakamera zikayagurukana. Izi ngo zarakoreshejwe no mu bihe bitandukanye by'iyi ntambara, nko mu rugamba rwa Verde mu Bufaransa ndetse na Somme, gusa ngo ntabwo zatanze umusaruro nk'uwo zifuzwagaho. Zaje na none kwifashishwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu gutata umwanzi. Izindi nyamaswa zagiye zifashishwa mu butasi ni imbeba, nkaho mu myaka y'1960 Abanyamerika bazikoreshaga mu gutata mu duce twa Crimea ndetse no kuri ambasade y'Abarusiya. Izi ngo kuzitegura byatwaye $10 million, ariko nazo ntabwo zatanze umusaruro nk'uko babyifuzaga, bituma zihagarikwa mu mwaka w'1967. Mu mwaka w'1996 ikinyamakuru The Independent cyo mu Bwongereza cyanditse inkuru y'uko igisirikare cya Amerika cyarimo gutegura umushinga wo gufata amafi yo mu bwoko bwa sharks bakayahindura za maneko. Muri 2007 leta ya Iran yafashe inkima 14 yashinjaga ko zari zifite utwuma zashyizwemo ngo zitate iki gihugu cy'Abarabu. Ibi ariko byaje kwamaganirwa kure n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byabifashe nko kwikira igiti ugaseka. Igihugu cya Israel ngo nicyo gifite uburambe mu gukoresha ibikoko mu gutata abanzi. Iki gihugu ahanini cyifashisha inyoni, aho zimwe zifatwa zitaranarangiza akazi kazo. Mu mwaka 2011 umuhinzi umwe wo muri Arabia Saudite yaje kuwa ku nyoni byaje gushyirwa hanze ko zarimo dukoresha tw'utwuma tw'ubutasi kuva muri iki gihugu cya Israel, byatumye abarabu bagiha inkwenene. Muri 2012 inyombya y'inyaburayi yaje gusangwa yapfiriye muri Turukiya mu gace ka Gaziantep. Aha ku maguru kayo haraziritse akantu kariho n'ikirango cya Israel. Abaturage bihutiye kwishyikiriza ubuyobozi bwaje kubahumuriza, ariko ko bishoboka ko Israel yashyizeho akantu kuri iyo nyoni mu rwego rwo kumenya amajya n'amajyo yazo aho kuba impamvu y'ubutasi. Ntisobanukirwa. Abagore nabo kandi ni bamwe mu batarakunze gutandukana n'ubutasi, cyane ko binazwi ko abagabo bakunda bitavugwa ku isonga yaba haza uwitwa Matahari, amazina ye nyakuri akaba Margaret Gertrude Azel MacLeod. Ubuyobozi ari umubyinnyi ukomeye i Paris bivugwa ko yaje kubeshya Abafaransa ko yabanekera mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi, cyane ko yari Umuholandi kandi igihugu cye byari byoroshye kukijyamo hagati mu ntambara kuko nta ruhande cyari gishyigikiye, maze akajya baha amakuru y'Abadage. Ubu yariko ngo yaje kubaca inyuma akajya
hajya amakuru badanye ndetse bafaransa baza kumupomera niko ko mwica tariki ya 15 kwa kera 1917 undi mugore wa mama yimo kuneka ni Virginia Hall umunyamerika wagaragaye cyane mu ntambara ya kabiri y'isi anekera ingabo zishyize hamwe Desari abadage bari baramwise ko ari we cyagumo watasi bose bize ingabo uyu mugore yahoraga yihinduranya ndetse yarazwi ku mazina menshi nka Mary Money Germaine Diane Marie Berio Camille ndetse na Nicola mu mwaka w'1941 abadage bamuhigiye kutamubura gusa bakicira mu misozi yo muri Espagne uyu wari waracitse akaguru ntabwo yitaye ku bubabare ndetse ashobora guca mu mirongo y'umwanzi yigize umucuruzi w'amata niko kugera mu Bufaransa akomereza akazi kugeza intambara ya kabiri y'isi irangiye aho nyuma yahise ajya gukora muri CIA reka wabane kubigaragaje w'abagore tubasoreze kuri Violette Boucher Sabo wavukiye i Paris mama we yari umufaransa nahise yari umwongereza aho yabonanye na nyina bwa mbere ubwo yari mu kazi mu ntambara ya mbere y'isi ubwo intambara ya kabiri yatangiraga Violette yahise ashakana n'umukapiteni mu ngabo z'abafaransa Etienne Sabo waje kwicirwa mu majyaruguru ya Afurika bituma uyu mugore nawe ahita yicara muri iyi ntambara yari afite isano nini niko kwerekeza muri serivisi y'ubutasi bw'abongereza aho intego kwari kujya gutata mu Bufaransa nkuko bigaragara ku rupapuro rw'144 rw'igitabo The Dangerous Book of Hillows Violette yari afite amagambo y'igisigo yakundaga gusubiramo mu guha ubutumwa bagenzi be ahaya yagiraga ati ubuzima bwanjye nicyo kintu mfite kandi ubuzima mfite n'ubwawe urukundo mfitiye ubuzima bwanjye n'urwawe rwose nimba nsinziriye nimba nduhutse urupfu ruzaba ruhawukiwe kubera ko nabayeho imyaka mu mahoro mu madarubindi maremare y'icyatsi bityo bizaba ibyawe bini ibiri byawe gutata inshuro ebyiri mu Bufaransa Violette yaje gufatwa ku nshuro ya gatatu abanza kwirwanaho yica abasirikare benshi b'abadage ariko birangira bamutaye muri yombi bamuhata ibibazo byinshi atigeze asubiza ariko harimo no gusobanura icyo amagambo wa mu gisigo cyashakaga kuvuga gusa yanga kubitangaza niko kumwica urubozo kugeza ashize mu mwuka ariko akomeza gufatwa nk'intwari iyo uvuze bamaneka ariko aba bajyana n'ibigo bikomeye by'ubutasi bigaragara hirya no hino mu bihugu ku isi ibi bigiye bitandukanye ku bushobozi ndetse no ku mikorere buri gihugu kirangwamo serivisi ziba zishinzwe ubutasi haba imbere ndetse no hanze yacyo gusa bigahuriza ku gushorwamo agatubutse mu mwaka wa 2005 bivuga ko leta ya Amerika yashoye miliyari 44 z'amadolari mu butasi aya akaba ahwanye n'ingengo y'imari y'imyaka 20 y'u Rwanda mu bigo bizwi cyane mu butasi harimo CIA twakunze kugarukaho CIA Central Intelligence Agency ikigo kigenga kiperereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iki gifata igice kinini cy'amafaranga ajya mu butasi bwa Amerika ari intego ari ukwiga ku bindi bihugu uko biyobowe ndetse n'ingaruka imiyoborere yabyo yagera kuri Amerika CIA yashinzwe mu mwaka w'1947 nyuma yo kubona umusaruro wavuye mu kigo cy'ubutasi cya Amerika cyari cyashyizweho mu ntambara ya kabiri y'isi OSS bimwe mu bikorwa bya mbere bya CIA harimo umushinga wiswe Mukutura wakorwaga rwihishwa kandi ku buryo butemewe n'amategeko aho CIA yageragezaga umuti witwaga Ndabyemeye uyu bivugwa ko wawukoreshaga yagombaga kuvuga ukuri kandi atabishaka uyu muti wakozwe hagati mu ntambara y'ubutita wari ugamije ahanini gukura amabanga ku ngabo z'Uburusiya hamwe n'iza Koreya ya ruguru zabaga zafashwe muri iyi ntambara ndetse no guhindura imitekerereze ya bamwe mu bayobozi CIA yaje kurimbura uyu mushinga mu mwaka w'1973 ikindi kigo kandi kizwi mu gutata mu rwego rwo hejuru ni Mossad Hamossad cyangwa se Hamossad Lemdin Olefkdim Mayhutim mu giheburayo ikigo cy'iperereza ndetse n'ibikorwa bihambaye iki ni kimwe mu bigo by'iperereza muri Israel aho cyandikishije izina ku isi nzima ahari n'ibigamije gukusanya amakuru kurwanya iterabwoba ndetse no kuyobora ibikorwa bya gisirikare tutibagiwe no kurinda imiryango y'abayahudi iri hose ku isi nzima intero ya Mossad ya kera yari amagambo abarizwa muri Bibiliya ni mu migani ibice 24 umurongo wa 6 we batach plot da selle kamen shama uzajye gusembura intambara ufite inama z'ubwenge abajyanama benshi bari haba hari amahoro iyi ntera ariko yaje guhinduka na none ibindi yo mu migani ibice 11:14 BANTACHBLOT YIPOL AMUTESHU ABELOVYOE
kubayobora b'ubwenge batari igihugu kiragwa ariko abajyana mu bagwiriye haba mahoro musadi uri nagerera mu butasi uretse mu gihugu no hanze yacyo agiye ikora ibikorwa byinshi ndashyikirwa mu mwaka w'1960 musadi yaje kumenya amakuru k'umwe mu bayobozi bakuru b'abanazi Adolf Eichmann yabarizwaga muri Argentine agakipe k'abagabo batanu kahise kerekeza muri iki gihugu rwihishwa niko kumushima utakaza kumugeza muri Israel aho yaciye urwo gupfa ndetse akamanikwa mu kwezi kwa munani kwa 2011 Mossad yaje kuburira serivisi z'ubutasi za Amerika CIA na FBI k'ibyihe 200 byerekeje muri iki gihugu gutegura igitero gikomeye ku Banyamerika Mossad yabwiye FBI ko yabonye amakuru ko ari ahantu ibyihe bishaka kuzatera kandi ko Abanyamerika benshi bazabigenderamo abariko baje kuvunira ibiti mu matwi maze nyuma y'ukwezi gusa itageze ibyihebezi konga inyubako za World Trade Center na Patagoni umwana utabwirwa nyine Mossad yagiye yica abanazi umunsi ku munsi ndetse inagenda ishakisha abanzi bayikabarimbura bataragira icyo bageraho umwe mu bibukwa ni Dr. Wadi Haddad wari umunyapalestina wayoboraga ibitero by'ubwiyahuzi muri Israel uyu waje guhabwa akazi n'icyari kigo cy'ubutasi cy'abarusiya KGB Mossad ngo yaje kumutegera muri shokora yakundaga cyane niko kuyimukorera yashyizemo uburozi maze nyuma yo kwirya aza gufashiza amezi make nkuko Aaron Klein yabyigambye mu gitabo yise Striking Back aho yagize ati byamutwaye andi mezi make ngo ave ku isi uyu Haddad niwe wari warayoboye ishimutwa ry'abagenzi 248 bari mu ndege ya Air France yari ivuye muri Israel maze ikaza koherezwa mu Bugande ku bufatanye na Idi Amin wayoboraga iki gihugu cyo mu baturanyi Mossad kandi yaje kuyobora igikorwa cyo kubohora aba bagenzi nyuma y'ibiganiro byose bitagize icyo bitanga iki gikorwa cyiswe Operation Entebbe cyangwa se igitero cy'inkuba cyamaze iminota 30 harimo umunota umwe urengaho gato kwica ibyihebe byose byari byashiye Musaraba ndetse no kubahuriza hamwe mbere yo kurwana n'ingabo za Uganda aha indege yari yazanye abakomando ba Israel inyuze muri 10 z'abagande igwa ku kibuga cy'indege cya Entebbe abakomando bari bitwaje imodoka zisa n'iza perezida wa Uganda kugira ngo bajishe abashinzwe umutekano ku ntango maze bagera imbohe ziri ibyihebe bitari byabimenya ngo bitangire kuzica byarangiye imbohe zisubijwe mu rugo ndetse ibyihebe 7 byari byashimutse abantu byose byishwe haragenderamo indege 11 z'indwanyi za Uganda Israel ariko nayo yatakaje abantu 3 mu bari bashimuswe mu gihe umukomando umwe wenyine Jonathan Netanyahu ariwe wasize ubuzima uyu akaba arimo kuri wa Benjamin Netanyahu uherutse mu gihugu cy'u Rwanda ese urabyibuka uko byari bimeze gusa ngo yafashwe nk'intwari ikiganiro nisobanukirwa uyu munsi turi kugusobanura ku bijyanye n'ubutasi imikorere yabwo n'ibigo bikomeye by'ubutasi ibyo byari bimwe mu bikorwa by'indashyikirwa bya kimwe mu bigo bikomeye ku isi ku butasi Mossad aha ariko ntabwo twaba muri aba bakabuhoreye mu gutata tutavuze kuri federal na ya Sulba Basapsoniste los Christ Federals ni Federal Security Service ikigo cy'ubutasi cy'iperereza mu Rusiya FSB iki kikaba cyaravuye mu cyahoze ari KGB yasenyukanye na leta z'umwe z'abasoviyeti mu mwaka w'1991 FSB nk'uko bayita nubwo yatangiranye ingufu nke yaje gukomerwa Vladimir Putin yageraga ku butegetsi niko kwihindura ikigo kitajegajazwa nk'uko yaje no kubyitangariza nyuma FSB yashakaga kongera kugira ingufu uyu munsi nshimishijwe no kubabwira ko twabigezeho FSB ibikorwa bya mbere izwiho ni ukumenya abamaneko bandi baba bashaka kuneka Uburusiya mu mwaka w'2011 FSB yashyize hanze abamaneko 199 b'abanyamahanga harimo 41 babiguwemo hamwe n'abandi 158 bakoreshwaga n'ibigo by'ubutasi mpuzamahanga umwe mu bakomeye baje kuvugururwa muri bamaneko b'ibindi bihugu ni umwenjeniyeri wakoraga mu gace ka Brest-Litovsk Cosmodrome ahantu hahurizwa ibikorwa bya gisirikare by'Uburusiya uyu yaje gushyirwa hanze ko yatangaga amakuru ku Banyamerika bituma akatirwa igifungo cy'imyaka 13 mu kwa kabiri kwa 2012 gusa abandi benshi muri bagenzi be bagiye bafatwa bo baricwaga mu mpeshyi 2006 leta y'Uburusiya yahaye FSB uburenganzira bwo kugikurikirana abantu ikabica mu buryo bwemewe n'amategeko mu gihe babitumwe na perezida w'iki gihugu umugabo twatangiye tukubwira ni umwe muri abari bagiye guhitanwa na FSB n'ubwo Imana yakinze akaboko
mateka y'ubutasi ikoranabuhanga naryo riri mu byagiye byibandwaho muri izi serivisi aho ryagiye ritera imbere umunsi ku munsi cyane ko ngo n'abanzi bagendaga biga ubundi bwenge butandukanye kuva kera ibikoresho bitandukanye byagendaga byifashishwa mu kubanya imirongo y'umwanzi nk'aho abashinwa bo mu bwoko bw'abasunzu bifashishaga umukungugu ndetse n'inyoni mu kumenya niba batewe n'ingabo nyinshi ndetse n'aho zigeze zibegera kumenya imikorere y'ibi ngo byasabaga amahugurwa y'ingeri nyinshi mu myaka 500 mbere y'ivuka rya Yesu abanyasparte bari barahebye igikoresho kizwe nka skitale cyabafashaga mu guhererekanya ubutumwa imyaka yagiye igenda ndetse iterambere rigera ku isi ari nako bashaka kumenya amabanga y'abandi batabasabye uburenganzira bakomezaga guhimba ubundi buryo byakorwamo indege zitagira abaderevu satelite ndetse na bimwe mu bikoresho byatangiye kuza mu minsi ya mbere y'intambara ya kabiri y'isi abadage bakoze icyuma bandikagaho ubutumwa aho wabusomaga yari uwaba agafite kode wenyine gusa byasabye umwaka umwe gusa ngo ingabo zishyize hamwe zarwanyaga igihugu zimenye iyi kode mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1945 abanyeshuri b'abasoviyete bahaye ambasaderi w'amerika mu burusiya igishushanyo gikoze mu biti ikintu cyashimishije cyane uyu mugabo wari wagize isabukuru y'amavuko niko kugishyiraho yakoreraga hagati y'imyaka y'igihumbi kimwe magana cyenda 1945 n'igihumbi magana cyenda 1952 uyu ariko yaje kumenya nyuma ko muri iki gishushanyo harimo utwuma dukurura amajwi y'ibyabaga ari kuvuga niko kumenya ko yakiriwe imitwe nyuma y'imyaka irindwi yose kugeza ubu ibihugu bikoresha za mudasobwa mu kubika amabanga yabyo no kuvugana hagati y'abakozi bakora mu bigo by'iperereza uko iminsi igenda ijya mbere ariko niko ubusugire bw'aya mabanga babitswe mu byuma kabuhariwe bugenda bukemangwa abagabo nka Julian Assange na Wikileaks hamwe na Edward Snowden wakoze muri NSA bagiye berekana ko ibyo kuvuga ko hari amabanga y'ubutasi bihugu bihisha ari ukwibeshya cyane kuko abagabo bombi bagiye bahishura byinshi ku bihugu by'ibihangange birangajwe imbere na Amerika byitaga ibidakorwaho mu kwa gatanu kwa 2014 urukiko rwo muri Pennsylvania rwashinje abagabo batanu b'abashinwa kwiba amabanga y'Amerika bakoresheje mudasobwa aba ngo bose bahoze ari abasirikare bakora mu gisirikare cy'Ubushinwa aho bashinjwe kwinjira mu bigo bitandukanye bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri make ngibyo ibijyanye n'ubutasi n'abamaneko twabagezagaho mu kiganiro sobanukirwa cyo kuri uyu munsi